Munyemerere mbanze mbahe ikaze nanone kuri ino YouTube channel yacu Newton Yellow Official. Nk'ibisanzwe mbanje kubagezaho inkuru y'umunsi nk'uko mubimenyereye, mbagezaho inkuru ariko nyuma tukaza tureba isomo riba riri muri iyo nkuru. Inkuru mbazaniye uyu munsi rero ni inkuru nziza cyane rwose. Ni inkuru y'umumama yajyanye n'umwana we guhaha, umwana we haza kwiba biswi ariko nyina ntiyabimenya, ariko yaje kubimenya bageze mu rugo. Ese niki cyabaye nyuma yo kubimenya? Iyo nkuru niyo tugiye kumva, tugiye kureberamo byinshi ndetse yewe turanakuramo isomo rikomeye cyane. Ndagira ngo rero utaza kujya kure, ubane nanjye kuva ino video itangiye kugera ku musozo wayo, kugira ngo uze kungukira mu byinshi. Ikindi ndibuze kukwisabira ni uko wafata akanya kawe gato ugakanda handitse subscribe, kugira ngo tujye tubana tudatinze. Rero nakubwira ni reka twitangire inkuru yacu ngiye kuyikugezaho. Ndi Niyo Daniel, turi buze kugaruka nyuma tureba isomo riri muri iyi nkuru. Igihe kimwe hariho umumama bagiye guhaha, ndavuga rero yari umumama ariko yari ari kumwe n'umwana we muto w'umuhungu. Bagiye guhaha rero bajya muri supermarket, bagiye guhaha udusnacks two kuza kurira mu rugo. Bagiye guhaha bagezeyo umumama arahaha n'umwana, ariko bari bari kumwe, ariko umwana yari arimo ariba, yari ari kwiba biswi, arimo ariba biswi. Ntawabimenye, mama we ntiyabimenye, bari bari kumwe, ndetse nta wundi muntu wabimenye ako kanya. Bari kubarisha rero, mama we ari kubarisha ngo arebe amafaranga ari buze kwishyura. Basohotse, wari uri gucuruza arebye kuri kamera abona umwana w'uwo mumama yari arimo ariba biswi azishyira mu mufuka, ariko ntacyo yakoze, ntiyabakurikiye, ahubwo yariturije aravuga turiya n'umwana muto, yakwiba ntiyakwiba byinshi cyane rwose, ntiyakwiba byinshi byamombya, reka mureke yitahire, buriya ni akabiswi kamwe yari yibye. Arabareka, mama w'umwana barataha. Bageze mu rugo, mama w'umwana agiye kubona abona umwana akuyemo biswi, akuye biswi mu mufuka, ayikuye mu mufuka. Mama we aramureba aravuga ati ese iyo biswi wayikuye he? Ati nayikuye mu iduka mama, nayikuye muri supermarket cya gihe twari turimo turahaha. Mama w'umwana aramubaza ati none se wayishyuye iyo biswi ufite wayiguze? Umwana aramubwira ati oya mama, ni biswi imwe ariko nabirenze, ni biswi imwe rwose kandi nta wambonye mu by'ukuri. Mama w'umwana aramubwira ati okay nta kibazo. Mama w'umwana aranje asa nk'usohotse gato mu cyumba, arangije ajya ku muryango, arangije arunguruka umwana we, agiye kubona abona umwana we ari gukura izindi biswi nyinshi aho yari yazihishe amwe imbere mu ipantaro ye. Abonye ari kuzikuramo ahita aza ati mwana wanjye warumbwiye uti ni biswi imwe wakuye hariya mu iduka, ase izo zose wazibye, izo zose nizo wagiye wiba niwigeze uzishyura, isi umbwira tukazishyura wa mwana we. Umwana aranje abwira mama we ati mama izi biswi rwose ntugire ikibazo, nta wambonye, nta wigeze ambona rwose. Mama w'umwana nta kindi yakoze, yahise afata umwana aramufata amusubiza kuri supermarket, amusubiza kuri supermarché. Arangije abwira uwari uri gucuruza ati ese wabibonye ko umwana wanjye yari akwibye? Wari uri gucuruza ati yego nabibonye cyane rwose nabibonye, ariko uwo ni uwo mwana nta kintu wamubaza rwose, uwo ni umwana amureka agende yirire. Mama w'umwana arangije aramubaza ati ese wabimenye ko yakwibye biswi nyinshi? Nyiri gucuruza ati uwo ni umwana, yewe niyo yakwiba nyinshi ntacyo byaba bitwaye, icyambabaza nuko yaba ari umuntu mukuru gusa. Mama w'umwana arangije abwira uwari uri gucuruza ati rero ibyo bintu njye simbikunda, umwana wanjye ndagira ngo umuhe igihano akubure anakorope ino supermarché yose igihe kingana nk'umunsi wose. Mama w'umwana niwe wabyisabiye, yasabye yuko umwana we bamuha igihano cyo gukora isuku muri iyo supermarket yose igihe kingana nk'umunsi wose kugira ngo nyina amuhane, kubera ko birumvikana yari yibye. Mama w'umwana ati nkeneye ko umuha icyo gihano kubera ko ndetse umwana wanjye numuha icyo gihano muretse byaba ari ukorora, byaba ari ukurera igisambo, ntabwo byaba ari ukurera umwana gusa. Umwana wagiye agafata biswi ya mbere akayibika, agafata iya kabiri akayibika, agafata iya gatatu, birumvikana ko iyo ngeso yazakura cyane ndetse bikazarangira abaye n'igisambo ruharwa. Ati rero sinkeneye ko umwana wanjye azaba igisambo, nkeneye umuhe icyo gihano nk'uko mbikubwiye. Nta kindi cyabaye, nyiri gucuruza yagombaga kumvira mama w'umwana, cyane ko mama w'umwana rwose ari we wari wisabiye icyo gihano, yari yisabiye ko umwana we rwose bamuha icyo gihano, ubundi agakoropa akanakubura muri supermarché igihe kingana nk'umunsi wose. Birumvikana umwana muto umunsi wose wari munini cyane rwose, ariko nyiri gucuruza birumvikana yagombaga kubikora kubera ko mama w'umwana nyine yari akeneye guhana umwana. umwana we muri ubwo buryo. Isomo twakura muri iyi nkuru rero, burya hari igihe uba ufite umwana cyangwa ufite umuntu wawe, ukabona yiba akantu gaciriritse ukamureka, ariko nyamara hari igihe ibyo bintu byazakura. Burya ingeso irakura, burya ingeso iza gake, ikagenda ikura gake gake. Iyo ubimenye rero ugakumira amazi atararenga inkombe, birashoboka yuko uwo muntu atazaba icyo kintu wenda wamubonyeho. Burya ingeso irakura. Niba umwana ari kwiba akantu gato gato cyane ukamwihorera, birashoboka yuko byazakura. Niba mugenzi wawe ubonye yiba akantu gato cyangwa akoze utunyanga tw'akantu gato ukamwihorera, birashoboka yuko ibyo bintu byazakura. Ibyiza rero ni uko wamucyaha cyangwa se ukamubwira ko atari byiza hakiri kare, ukamubwira ko atari byiza amazi atararenga inkombe, kubera ko nyine ingeso irakura. Uyu munsi ushobore kuba uri uriba nk'akabiswi, cyangwa se wenda uri umunyeshuri uri kwiba bike cyangwa uri kwiba ikayi, ariko ubutaha birashoboka yuko wazasanga rwose wiba n'ikintu gikomeye cyane kitari iyo karamu cyangwa iyo kayi urimo uriba, cyangwa se wenda icyo waba uri kwiba cyose wita ngo ni gito. Burya ingeso irakura, ntiwazamenya cyangwa se ntiwamenya ngo bizakura bigere he. Ikiza rero, niba ubonye umuntu wawe akora utuntu duto nk'utwo, ujye umucyaha hakiri kare kugira ngo abireke, kugira ngo binamuvemo bitarakura, kubera ko nibimara gukura bizatinda kumuvamo cyane rwose. Ndetse rimwe na rimwe ntibikunda kuva mu muntu. Iyo ikintu cyamaze kuba ingeso kigakura, gitinda kuva mu muntu, ndetse n'igipfa no kumuvamo byoroshye cyane. Uwo mama w'umwana rero yumvaga ko umwana we nakomeza akamera gutya, yumvaga ko umwana we nibamureka akamera gutyo, bishobora kuzarangira rwose abaye igisambo ruharwa. Birumvikana yamusabiye igihano rero baranakimuha. Niba wumva uyu mubyeyi yarakoze ibintu byiza, andika muri comments ijambo uti "Nibyo", ubundi ukoreshe ya ino video ku nshuti zawe kugira ngo zimenye ibyiza nawe wamenye. Njyewe ndi Niyo Daniel rero, ndabakunda cyane. Nababwira ni video nakagaruka. Mwakoze kubana nanjye, mukomeze mugire umunsi mwiza, naho ubutaha.